hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu. Nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza, ariko igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi, kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza. Igiti cyose gitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro. Nuko muzabamenyera ku mbuto zabo. Umuntu wese ubwira ati mwami mwami, si we uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse uko ibyo data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Nibwo nzaberurira nti, sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Mwakira neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Twese turi abagenzi bajya mu ijuru. Imana ishimwe. Ijambo ry'uyu munsi narihaye intego ivuga iti, gukora urugendo rufite intego. Haleluya. Haleluya. Mu by'ukuri rero twebwe tuzi neza ko inzira muri rusange ni umuhanda nyabagendwa, ariko ugira aho uva cyangwa se uvana umuntu naho umugeza bitewe n'icyerekezo yihaye cyangwa se ashaka kujyamo bitewe n'intego. Haleluya. Twakwibaza mbese inzira ijya mu ijuru yo imeze iti? Twamaze kumenya ko inzira ijya mu ijuru ari inzira ifunganye. Ntabwo rero kuba ifunganye bisobanuye ko hazajyamo abantu bananutse. Oya, kuba inzira ifunganye hazajyamo intwari, hazajyamo intwari. Haleluya. Mbese twese batubwira ko iyi nzira ijya mu ijuru ifunganye. Impamvu batubwira ko inzira ijya mu ijuru ari inzira ifunganye ni ukubera ko kuyigendamo bisaba ubwenge, bisaba ubushishozi, bisaba kwibabaza. Mu by'ukuri nyine iraruhije cyane. Haleluya. Rero igomba kunyurwamo na bake. Mbese muri abo bakeya ndimo cyangwa se wowe urimo? Haleluya. Tugiye kurebera rero hamwe impamvu inzira ijya mu ijuru iruhije. Nawe rero utega amatwi unitekerezaho, urebe ese uhagaze hehe? Uhagaze mu bemeye uwo muntu kugira ngo bakurikire inzira ijya mu ijuru, cyangwa urishakira ibintu byorohereye kandi wiyita kuri kujya mu ijuru kandi mu by'ukuri atari uri kujya? Haleluya. Mbese kujya mu ijuru ntitujya tubisanisha n'ibyifuzo tuba dufite muri iyi si, kandi ibyo byifuzo dufite muri iyi si ntekereza ko ari impamba. Ni impamba mu rugendo rujya mu ijuru. Haleluya. Ese impamba yo mu rugendo ntabwo iri kutwibagiza intego y'urugendo? Haleluya. Mbese turi kugenda mu rugendo dufite intego, kandi turi gupfa kugenda nk'abatazi iyo bajya. Imana idutabare. Hari ikintu rero gitumye inzira ijya mu ijuru iruhije, ni ukubera ko bamwe cyangwa se twebwe cyangwa se bamwe muri twe bishakira kwigira mu ijuru ariko badasana. Haleluya. Mbese kujya mu ijuru ni uko ku cyumweru twaje gusenga. Mbese kujya mu ijuru ni ukwitwara uko twishakiye. Mbese kujya mu ijuru ni ukubona ko bwakeye. Iyo bwakeye nyine nkabona ntambutse muri bya bindi bikomeye, barageze mu ijuru. Haleluya. Imana iturengere tumenye mbese kujya mu ijuru bisaba iki? Ese biransaba gusa no kwitwara nte kugira ngo ngere mu ijuru mu by'ukuri? Ese uru rugendo rwanjye ndi kugenda nte? Haleluya. Abandi dushaka kujya mu ijuru ariko ntitwitaye ku bisabwa. Haleluya. Mbese ntituri kumera nka nta bwenge, uri kugenda nta rwandiko. Haleluya. Imana itugirire neza. Dukwiye kumenya mbese turasabwa iki mu rugendo. Ese nk'umugenzi ko twese dufite urugendo rumwe, turi kujya hamwe, ariko mu by'ukuri ntekereza ko turi ku minzani itandukanye. Mbese aho uhagaze uri kugenda ute?
Haleluya, haleluya. Abaririmbyi turi kugenda dute? Abakristo turi kugenda gute? Abapasiteri turi kugenda dute? Ntabwo twitaye ku bisabwa, ntabwo dushaka kubabara, ntabwo dushaka kunyura mu nzira ifunganye ngo twibabaze, ahubwo turashaka kwigendera mu gihogere, kandi iyo nzira ijyana abantu kurimbuka, ntabwo ari iyo nzira ijya mu ijuru. Haleluya. Hari abandi bashaka kujya mu ijuru ariko nyine badakeneye kuvunika mu myizerere. Haleluya. Imana itugirire neza. Kwizera Imana bisaba kugendana nayo, bisaba kuba umunyabwenge, bisaba kugira imbaraga zirenze kugira ngo tubashe kugera koko mu rugero Imana twifuza. Haleluya. Abandi bakeneye ko Imana ibumvira bo batayumvira. Haleluya, haleluya. Abakristo, haleluya. Dukeneye yuko Imana itwumvira ariko twe ntabwo dukeneye kuyumvira. Urashaka yuko Imana ifata ibintu byawe byose ikabishyira ku murongo, ariko ntabwo ukeneye kuyumvira ngo umenye icyo ushakaho, haba abantu bakureba cyangwa se batakureba. Haleluya. Imana itugirire neza. Benshi bashingira kwizera kwabo kuko abo bafatanije ari benshi. Haleluya. Mbese twasanze inzira ijya mu ijuru inyuramo abantu benshi, twasanze inyuramo bake kubera ko ifunganye. Imana itugirire neza. Mu bihe turimo by'iterambere turi kujya tubona ibintu byiza bisa neza biryohereye, bigatuma turekura abo turimo. Ibyo twatinyaga ntabwo tukibitinya kubera ko tuvuga ngo abandi babigenza gutya. Haleluya. Nubwo turi benshi nyamara Uwiteka buri wese yamuhamagaye ku giti cye. Mbese tujya tubyibuka kera tukiri abanyeshuri twakundaga kugendera mu bigare. Haleluya. Abanyeshuri bakunda kugendera mu bigare kubera kugendana, gusangira, kurarana. Iyo mugeze ku ishuri muhita mugira ngo muri bamwe. Haleluya. Kandi buri wese wafite umuryango yakuriyemo cyangwa se umurera cyangwa se umuntu umwishyurira ishuri wamutumye ngo genda ujye kwiga uzanzanira amanota meza. Iyo muhageze rero mukamufite nk'agakundi katubaha abayobozi cyangwa se gakora ibyo abandi badakora, iyo mubona muri benshi bamwumva ibyo muri gukora ari byo biryoshye. Ariko iyo habayeho ko umuntu bamuha weekend, buri wese iyo agiye iwabo nibwo atekereza ko koko ahantu yari ari atariho yagombaga kujya. Haleluya. Abakristo bo muri ino minsi rero natwe dukwiriye kumenya mu by'ukuri inzira inyuramo abantu benshi ntabwo ariyo isobanuye yuko ari iy'ukuri. Haleluya. Mu gihe cy'iterambere hari ibintu turi kujya tuzirura kandi bizira, kandi ibyo bizira, impamvu bizira ni uko bituma tugenda muri ya nzira ifunganye kandi neza, ariko turimo turabizirura kugira ngo twinezeze twebwe ubwacu, tukibagirwa yuko turi mu rugendo rujya mu ijuru. Kandi ko nitugera ku munsi w'urubanza ntabwo Imana izakubaza ngo ese runaka izakubaza we ku giti cyawe, izakubaza byinshi ku bijyanye n'ibyo wakoze, ibyo ukora ugendeye ku bandi. Mureke rero tuve mu kigare kuko turi mu nzira ijya mu ijuru. Haleluya. Birashoboka ko ngewe uhagaze ahangaha nshobora kudakora ikintu kiboneye, ntabwo byahindutse ko ari byiza kubera ko ari byo uri kubikora. Ese dukorere Imana, tuyikurikire, tuyumvire, tuve mu kigare. Haleluya. Imana dushoboze. Abantu bakeneye kwigishwa ibihuye n'uko bo bishakira. Haleluya, haleluya. Wari wajya kwigisha umuntu mukaburana ati ngewe ndetse uko nteye, ntabwo ari ibyo nkunda. Kandi mu by'ukuri uhagaze mu mwanya wo kumwigisha ibyamugirira umumaro, byatuma ashyikirana n'Imana, urugendo rwe rujya mu ijuru rukabasha gutungana. Haleluya, haleluya. Nubwo utabikunda ariko nyamara n'ibyo biboneye nibyo bizagushoboza kugera mu ijuru amahoro. Twese turabiririmba kandi tukaryoherwa mu ijuru tukahakungura, ariko iyo bigeze mu rugendo turi kugenda ntabwo dushaka kugenda uko Imana ishaka. Dushaka yuko ahubwo tugenda uko dushaka maze Imana ikatwakira uko turi. Buriya ntabwo ari byo. Haleluya. Ntabwo Imana
tugomba kutwakira uko turi, ahubwo niba koko turi abana b'Imana dufite aho tuva n'aho tujya, nitwemere kuyoborwa n'Imana data. Haleluya. Ikindi kibazo, gutandukanya umuntu usenga n'udasenga muri iki gihe ni ikibazo gikomeye, kubera binyuriye mu mivugire, imyambarire, imikorere n'imigendere. Haleluya. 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 Yesu muri we bigaragaza yuko mu by'ukuri uri mu rugendo rujya mu ijuru. Mbese imyambarire yawe itandukaniye hehe n'iy'umuntu uri ku muhanda uri gutega, cyangwa se umuntu wica abantu, cyangwa se umuntu ukorera Satani yeruye? Haleluya. Mbese kugutandukanya nawe mu buryo buri fizikali twagatandukanya gute? Ngo turi mu iterambere. Haleluya. Haleluya. Dukwiriye kumenya kwitandukanya niba koko turi mu rugendo rujya mu ijuru. Haleluya. Imana idushoboze tumenye kwitandukanya n'ukuri mu mivugire yacu, imyambarire, imikorere, imigendere, imirire n'iminywere. Haleluya. Imyanzuro dufata tumenye kwitandukanya. Mbese nkawe nyine ujya mu ijuru, iyo ugeze muri situwasiyo ikomeye, uhamya yuko koko uri mu rugendo rujya mu ijuru, uri kurwanirirwa n'Imana. Ese iyo ugeze ahantu bikomeye, uremera ukarenganywa nk'uko ibyitegererezo dufite mu rugendo rujya mu ijuru barenganye, ariko nyuma Imana ikabarwanirira. Turimo turirwanirira, turimo turigendera uko twishakiye, kandi mu by'ukuri twarangiza ngo turi mu rugendo rujya mu ijuru. Imana idutabara. Haleluya. Wari aho umuntu uri guhamya ukuntu yavuganye n'Imana, ukuntu ajya gusenga, kandi mu by'ukuri wareba ukabona shwi. Imana idutabara. Haleluya. Abantu b'ikibirizi, Imana iturengere. Ikindi kibazo gikomeye, abahanuzi b'ibinyoma bahanurira abo bigisha kugira ngo barusheho kubatamika. Rero ngombwa iyo uri muri uwo mwanya wo gutamika umuntu ukubeshya, hari igihe kugira ngo n'ijuru wariguze. Haleluya. Imana iturengere. Hari abantu dufite ngo batugirayo, kandi mu by'ukuri umwenda wari ukingirijwe hera watabutsemo kugira ngo nigerereyo. Ndi gufata ibyo Imana yampaye nkamuhereza, akambwira ibihwanye n'ibyo nshaka, hagira ngo n'ijuru azariwe. Nta muntu n'umwe uzajyana undi mu ijuru. Nta muntu n'umwe uzajyana undi mu ijuru. Haleluya. Imana idutabare kandi turengere. Ijuru riratwaranirwa. Imana itugirire neza. Ikindi, abantu bishyiriyeho umurongo ngenderwaho w'imyizerere yabo itabaruhije, itabagoye, bakumva ko mu by'ukuri ari abakandida b'ijuru. Uburyo tugenda twiyorohereza, tuba turimo turinjira muri ya nzira ngari. Imana idushoboze, Imana itugirire neza. Tureke kwishyiriraho umurongo ujyanye n'irari ryacu cyangwa se n'uko twe tubishoboye, ahubwo mureke dufatane mu kiganza, duhamagara Imana twiyoborere. Kubera ko turi muri iyi si, niba turi koko abagenzi, tugende nk'abagenzi bajya mu ijuru. Tuve mu kigare, kwe kwambara amasura abiri, twambara abo turiho, duhamye abo turiho. Haleluya. Ikindi gikomeye, abantu benshi muri twe tujya tuvuga ngo agakiza kaba mu mutima, tukirengagiza ukuri. Haleluya. Umuyobozi wa gahunda yatubwiye ngo ibyuzuye umutima bisesekara ku muntu. Ibyuzuye umutima nibyo tubona inyuma. Nta muntu utanga icyo adafite. Rero mureke twe gufata ibintu ngo tubishyire mu buryo butari byo. Mu by'ukuri mu mutima wawe niba harimo ukuri, uzaba umunyakuri. Umutima wawe niba urimo ikinyoma, nyine uri umunyakinyoma. Ijambo ry'Imana ryabitubwiye ko igiti cyiza cyera imbuto nziza, n'igiti kibi kikera imbuto mbi. Haleluya. Imana iturengere. Rero iyo dufite ibyiza muri twe, nibyo dusohora tugaragariza abandi. Ntabwo rero ibintu biri mu mutima, kubera ko uzi neza ko abantu batahareba, niyo mpamvu byitwaza.
ariko Imana yo mu ijuru nayo uba ubizi neza yuko ikiri muri wowe n'icyo uha abandi. Niba uha abandi amagambo, nyine ugura umunyamagambo, niba uri umunyeshyari, niba uri umugambanyi, ubwo nyine ni uko nguko mu mutima wawe nibyo byuzuyemo, ibyo nibyo wasangisha abantu. Ariko si mu rugendo rujya mu ijuru uri kugenda ahandi. Haleluya, haleluya. Imana itugirire neza. Rero twabivuze, mu by'ukuri turi mu rugendo kuko dukeneye gukomeza kugenda. Ariko se turi kugenda dute? Abakristo turi kujya dusenga tukavuga ati Imana dufashe turangize ukwezi kwa gatanu amahoro. Iyo wakurangije amahoro uhita ugira ngo wageze mu ijuru, ukagereka akaguru ku kandi. Haleluya, haleluya. Ariko mu by'ukuri urugendo rujya mu ijuru ntabwo rurangirira muri iyi si, rurangira ariko hatabarutse amahoro bageze mu ijuru. Haleluya. Imana idushoboze kugira ngo impamvu mu rugendo itakwibagiza intego y'urugendo. Haleluya. Urashonje birumvikana, waje gusenga kugira ngo urye. Imana ikugiriye neza irabiguhaye. Iyo ni impamvu iguhaye mu rugendo rujya mu ijuru. Ntabwo wasubijwe, ntabwo wageze iyo urya. Haleluya. Ibyifuzo dufite mu buzima bwacu bwa buri munsi, cyangwa se imigisha Imana igenda iduha kugira ngo tubashe kugera mu ijuru amahoro, twe kuyisanisha n'ijuru. Nta juru riri muri iyi si. Haleluya, haleluya. Nta juru riri mu isi, tuzagera mu ijuru twasoje urugendo rwacu amahoro. Haleluya. Imana itugirire neza. Twakomeje kujya tubyumva mu makorali, ingemwe za Yesu zavuze ngo ndi mu rugendo rujya mu ijuru, ngo kandi inzira nyuramo iragoranye cyane. Haleluya. Inzira tunyuramo iragoranye cyane, ariko kandi bavuze bati ndamara amajenda agiye. Haleluya. Ikintu kizagushoboza kugenda neza urugendo rujya mu ijuru ni uko ukwiriye kuba uzi mbese ndava hehe ndajya he, kandi ukaba uzi neza yuko mu nzira unyuramo harimo ibiruhije byinshi. Ariyo mpamvu yita ko ari inzira ifunganye. Ese witeguye kubinyuramo? Kandi nukuri inzira ijya mu ijuru nta nzira ya bugufi ibamo. Haleluya. Inzira ijya mu ijuru nta shortcut igira. Haleluya. Imana itugirire neza. Inzira ijya mu ijuru nta nzira ya bugufi ibamo, ni inzira yayindi ifunganye. Ukemera ukababara, wahura n'amahwa ugakomeza, wahura n'ibisimba bikomeye ugakomeza, kubera ko uzi neza aho uri kujya ndetse n'icyo uri guhunga. Haleluya. Mbese ntabwo dukwiriye guhunga? Mbese iyo uzi neza ko uri guhunga usubira aho uri kuva, cyangwa urakomeza ukagenda? Mbese iyo uhuye n'ibikomeye uraryama ukarambara ukavuga ati n'ubundi Imana ntabwo uri kumfasha, reka mbyihorere nigumire hano mu buhime? Kutajya mu ijuru ni uguhima Imana. Haleluya. Kutajya mu ijuru ni ukwihima, kubera ko dukwiriye guhunga, kubera ko tuzi neza ko mu ijuru ariho honyine hataba ibiturushya, hataba amarira, hataba gupfusha, hataba gupfakara, hataba amadeni, hataba bya bindi byose uhora nabyo ukumva biraguhungabanyije. Haleluya, haleluya. Imana itugirire neza. Ariko kandi kubera ko Satani azi ibyiza biri mu ijuru, arafata ibintu bisa n'ibiryohereye, yasize ibyiza akakwereka yuko yaguhera ijuru muri iyi si. Haleluya. Aragushuka. Haleluya. Satani aradushuka, Satani ahemba nabi, Satani akoze isoni, ariko inzira ijya mu ijuru ntabwo ikoze isoni. Imana itugirire neza. Abasirikare nabo babitubwiye neza ngo narababariwe ubu muragwa, nzimana na data mu bwami bwo mu ijuru. Haleluya. Ntabwo rero bizikora n'ukuri, ntabwo bizikora, bisaba kurwana kandi ubutarambirwa. Ahubwo password ihari ni uko Imana yo mu ijuru turi gusanga iri kumwe natwe. Iyo uyemereye igendana nawe, ikaguha imbaraga, biriya byose ubona ko bikomeye ikabifata ikabigira nk'ibiziritse. Nta nubwo ibigira nk'ibiziritse, ahubwo irabizirika. Haleluya. Biriya bitwasamiye ibihumbi iminwa tugakomeza, nubwo biba bikomeye binateye ubwoba,
ariko mu by'ukuri nta muntu wakurikiye Imana ujya uhomba cyangwa se ngo mwari. Haleluya, haleluya. N'Imana irabitubwira iti muzanyura mu mazi menshi ariko ntazabatembana, tuzayanyuramo ariko ntabwo tuzaba tuyaruzi hariya ngo Imana ikubwire ngo zenguruka hirya cyangwa se oya, tuzayinjiramo tuyahagararemo. Muzanyura mu muriro mwinshi ariko ntabwo muzashya. Haleluya, haleluya. Umuriro mwinshi tuzawunyuramo, umuriro tuzawunyuramo. Haleluya. Dufite icyitegererezo cya Saduraka, Meshaki na Abedenego. Baramaramaje, umuriro bawujyamo, Imana ibanamo nabo, ntiwagira icyo batwara. Natwe rero mureke twe gutinya ibiteye ubwoba, ahubwo mureke tubyinjiranemo imbaraga z'Imana kugira ngo Imana itugirire neza. Haleluya. Imana ishimwe kubera ko itubereye maso kandi ariyo muyobozi dufite. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Korali Serafimu nayo babivuze, umwuka n'umwe. Haleluya. Bavuze mu nzira ijya mu ijuru, mu nzira ijya mu ijuru duhuriramo n'ibiturushya byinshi. Ngo tudafite umwami Yesu twananirwa, Satani akatwigarurira. Haleluya. Ntabwo dukwiriye rero guhunga niba tuzi koko tujya mu ijuru, ahubwo nitwubake connection idasanzwe n'umwami Yesu kugira ngo tutananirirwa mu nzira. Haleluya, haleluya. Mureke twe kuza ku rusengero kugira ngo abantu duturanye babone ko twose twagiye gusenga, batwizere tubemeze kubera tujya gusenga, ahubwo imbuto zacu mbese ziremeza ko koko tuba twaje gusenga. Cyangwa se iyo tugarutse tuvuye gusenga duhita tubereka abo turi bo, bakavuga ati yo atugize rero murasenga, timuri arasenga koko. Imana iturengere. Haleluya, haleluya. Abakristo bo mu minsi ya none Imana idutabara, idushoboze kuyakira muri twe kugira ngo imbuto zacu zigaragare ko mu by'ukuri turi mu rugendo rujya mu ijuru. Haleluya. Imana itugirire neza. Rero mu by'ukuri dukwiriye gusaba Uwiteka Imana akaduha urusika rudutandukanya n'ibyaha, ariko kandi akaduha ikiraro abanyabyaha buririraho ku bwacu, tukabahindura kugira ngo tugendane nabo mu bwami bwo mu ijuru. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Rero korali ya Kagarama nayo yari irimo itubwira uburyo icyo ubwenge bumaze, ubwenge butangwa n'ijuru. Haleluya. Turasabwe rero kutaba abafana b'ibibi. Haleluya, haleluya. Ntabwo dukwiriye kujya tuburana amahugu cyangwa se ngo tujye inyuma tujye gufana umuntu tuzi neza yuko ari mu nzira idahesha Imana icyubahiro. Mbese ntimuzi yuko nubwo waba utakoze icyaha, ubufatanyacyaha ntabwo ari icyaha. Haleluya. Guhishira amafuti ni icyaha, gushyigikira umunyamafuti ni icyaha, kubera ko ukwiriye kumenya uwo uriwe, ukamenya guhugura no guhana no gutesha. Haleluya. Imana itugirire neza kandi Imana n'ukuri idushoboze. Abakristo bo mu minsi ya none Imana idushoboze kumenya iyo tuva ndetse n'iyo tujya, ndetse turasabwa iki kugira ngo mu by'ukuri tube turi mu rugendo. Dukwiriye kumenya kwitandukanya n'iby'isi. Haleluya, haleluya. Imana yacu idushoboze cyane, Imana idushoboze kandi iduhe ubwenge. Rero ikintu dusabwa mu by'ukuri kuko twabivuze, abajya mu ijuru ntabwo ari abagendera mu kigare, ntabwo ari abigaragaza yuko mu by'ukuri bari mu rugendo kandi batarurimo, ahubwo abajya mu ijuru mu by'ukuri cyangwa se abazagerayo ni abasenga kandi basenga Data mu kuri no mu mwuka. Haleluya, haleluya. Imana idushoboze gusengera Data mu kuri no mu mwuka. Haleluya. Mureke dusengere ubugingo bwacu. Haleluya. Umuhanzi we yabivuze neza, aravuga ngo kugira ifeza n'izahabu ni byiza, kubaho neza n'ibindi ni
byiza, ariko icyo ngusaba uzandindire ubugingo kugera ku iherezo. Icyampa uyu munsi ikaba isengesho ryawe. Ntuhugire mu gushaka ibyishimo n'amahoro n'umunezero, ntuhugire mu gushaka ibyemeza abantu. Ni ukuri nabyo biraryoha. Imana yakugiriye neza, intsinzi ya Yesu iraryoha mu by'ubu buzima, ariko icyampa ubugingo bwawe ugahora ubushinganisha kugira ngo uzagere kwihereza amahoro. Nibyo nisabira nawe ngusabira, kandi ntabwo twabyishoboza. Turasaba kugira na connection n'ijuru. Haleluya. Nk'uko ijambo ribivuga, nubwo hariho abahanuzi b'ibinyoma, ariko hariho umuhanuzi w'ukuri. Umuhanuzi wa mbere w'ukuri ni Yesu Kristo, undi ni Bibiliya. Haleluya. Haleluya. Imana idushoboze gutunga ijambo ryayo, Imana idushoboze kuyihamya mu ijambo ryayo, kugira ngo tutagendera mu kigare. Ibaze nk'Imana ije uyu munsi, ugasanga muri twe hari abantu batabashije kugira amahirwe yo kujya mu ijuru. So wayibwira ngo Mana ngo riba ngo nazindutse ngo naretse no kwisinzirira ngo nza mu rusengero ngo none ndasigaye. Kuza mu rusengero ni byiza, ariko dukwiriye kumenya ikituza. Hari abantu tuzi gusotora cyane, utaha uzi buri muntu wese ikintu yaje yambaye agaciro kacyo, uzi buri muntu wese uburyo yitwaye, ariko icyampa ukaza mu nzu y'Imana uje gushaka Imana. Haleluya. Mu gitondo nasenze Imana, ndayibwira ngo icyampa na wa wundi waje atagushaka akakubura. Haleluya. Haleluya. Dukwiriye kubona Imana kandi tukayibona uko iri, nubwo twe twaba tutayishaka tukayibona uko iri. Haleluya. Kuko nibyo byonyine byadushoboza kumenya icyo ishaka, ndetse n'uko dukwiriye kwitwara mu minsi nk'iyi, niba koko turi abagenzi bajya mu ijuru. Imana itugirire neza. Ngeze ku musozo rero w'ijambo ry'Imana. Dukwiye kumenya aho tuva n'aho tujya, tukamenya ko turi impunzi. Haleluya. Turi muri iyi si n'impunzi. Haleluya. Ni ukuri turi impunzi. Mureke rero twe gushaka kunezerwa muri iyi si, mureke twe gushaka bya juru muri iyi si. Haleluya. Muri iyi si ahantu bajya bavuga, ariko ntabwo nabibonye muri Bibiliya, ngo urugo rwiza ni ijuru rito. Abantu rero bageze mu ngo zabo ntibasanga ari mu ijuru, barigendera. Ariko twamaze kumenya neza ko inzira ijya mu ijuru iruhije kandi ari inzira ifunganye. Imana rero dushoboze mu migisha yose duha kumenya kuyibamo mu buzima nyine bufunganye bwibabaza, kubera ko tuzi icyo dushaka. Haleluya. Imana tugirire neza. Umuntu rero wumva akeneye imbaraga z'ijuru ndetse n'ubwenge kugira ngo abashe gukomeza kugenda muri urugendo rujya mu ijuru, azi aho ava n'aho ajya, mumfashe turengere aho turi, dufatanye gusenga. Mu gihe hagize icyaza kikanesha inzira yawe, cyangwa kikanemerera urwo rugendo mfite, uzaze
maso tumenye inzira dukwiriye kunyuramo. Imana ibahe umugisha. Haleluya. Reka nsenga Imana kandi wese cyumuga mu ishuri mu ijambo akibwira Imana, baraho wabonye utagenze neza ubwira Imana, baraho wabonye inzira zawe zanyuranyije, imbuto zawe teri imbuto neza, byose ubwira Imana kandi Imana yiteguye kubabarira. Kandi iyo yakuraritse kugira ngo iganire nawe, turagushimye Imana yacu, tuguhaye icyubahiro muri aya masaha twicaye ahangaha muri iki cyumba ahitiriwe izina ryawe. Turagushimye mugiye dukunda ko wari waturaritse kandi uturarikira kugira ngo tuze kumva ijambo ryawe. Turagushimiye kandi dusaba umugisha umukozi wawe wanyujijemo ijambo kugira ngo arigeze ku bwoko bwawe. Nyagasani Imana ishobora byose, duciye bugufi Imana kubera yuko ijambo niwe waryandikishije kandi ni iryawe kandi rihora ari rishya kubera yuko uburirimo. Uciye bugufi rero Nyagasani kugira ngo Nyagasani uduhe kumva imiburo iri mu ijambo ryawe. Abana bawe aho tutagukiranukiye, aho twanyuze indi nzira itunyure ya nzira yo gukira